Ushyire mu mpande. Ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Ayiwe, fata ikofi. Dey play, just dey play, you dey play. Yanjye mani. You supposed to be a dinner man, serving dinner to the students in secondary school. Ushyire mu mpande. Fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Ayiwe, fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Fata ikofi yanjye You know mani. You can be prosecuted for that. Fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Ayiwe, fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Ayiwe, fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Jesus is Lord. Ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Ushyire mu mpande. Ushyiremo mani, Yesu we. Ushyire mu mpande. Fata ikofi yanjye mani, unshiriremo mani. Fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Haleluya, unshiriremo mani. Ayiwe, ushyire mu mpande. Unshiriremo mani. Ushyire mu mpande. Oh, unshiriremo mani. Ushyire mu mpande. Unshiriremo mani. Ayiwe, ushyire mu mpande. Fata ikofi yanjye mani. Ushyire mu mpande. Ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Unshiriremo mani. Ayiwe, fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Fata ikofi yanjye mani, unshiriremo mani. Fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Haleluya, unshiriremo mani. Ayiwe, ushyire mu mpande. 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 Unshiriremo mani. Ushyire mu mpande. Unshiriremo mani. Ushyire mu mpande. Haleluya, unshiriremo mani. Ayiwe, ushyire mu mpande. Abakirisitu bashiremo mani. Ayiwe, ushyire mu mpande. Barokore baduhe mani. Ushyire mu mpande. Mucure n'amani. Mushyire mu mpande. Mutanga icyacumi. Ayiwe, ushyire mu mpande. Mutange icyacumi. Ayiwe, ushyire mu mpande. Twese twese we. Bashyire mu mpande. Dutange icyacumi hayi. Ushyire mu mpande. Ikofi yanjye mani, unshyiremo mani. Ayiwe, fata ikofi yanjye mani, ushyire mu mpande. Haleluya, unshiriremo mani. Ushyire mu mpande. Unshiriremo mani. Ushyire mu mpande. Unshiriremo mani. Ushyire mu mpande. Mwicare. Yego. All after the pa. Mwicare. Yego. All after the pa. Haleluya. Amen. Mu gihe twasengaga, mu gihe twarimo tubyina, haleluya. Amen. Imana yanyeretse ikintu gikomeye cyane. Imana yanyeretse ikintu gikomeye cyane. Haleluya. Nabonaga hano hari abadayimoni batuzenguruka, dayimoni iruhande rwanjye, ndumva umudayimoni iruhande rwanyu. Oh. Rimbura, gira irarimbura. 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 Igiye kuturimbura uyu mudayimoni. Rero ndashanga abanyamasengesho bari hano, abanyamasengesho muri hano, muze hano. Wowe, wowe nawe, abanyamasengesho babiri nibo nkeneye. Mwaje? Twaje. Ivayo ducunguze uburyo umwete. Ugiye guhagarara hano. Hano hafi hari umudayimoni, umudayimoni Aragenda. Haranuka umudayimoni ukomeye. Tugiye gusenga sasa, tugiye gusenga, buri wese abyegereze ho Mana yacu. Twatangiye. Mana isumba byose, Mana wowe wabanye. Dayimoni urahanyije byose, n'ubu butarana byatangira, ntabwo arava hano kandi aracyahari. Turamuzi, twamubonye, yambaye na bote. Ntabwo rwose dusanga yambaye amarinete uraha. Twizeye ko twumvise, ariko Mana yacu, amina. Kristo bagiye. Nari ndi gusenga. Yes. Ubundi si wowe usuze, si wowe urimo urasura. Bro, wabra, umusozi nawe urumvishe. Gabanya amagambo. Njye ndi pastor, urusengero ni urwanjye. Rega amatwi, uranyumva? Utumye abakristo banjye basohoka. Uranyumva? Ndabajyanye se? Ntega amatwi. Utumye abakristo banjye basohoka. Rero tugiye gukina shuwa. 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 Urabona nta musatsi ufite? Usa nk'abahungu. Nawe. Shuwa ninde wakogoshe? Ibyo turebe kubitindaho. Urimo urananuka, ntabwo woga, niwo utumye basohoka. Ni nawe basubiye. Bagiye kuza mbabwire ko. Tega amatwi, ntega amatwi. Mbabwire ko ufite ikibazo cy'ubukene. Urwaye n'indwara yo kutamira umusatsi. Tugiye gukoresha fundraising. Buri mukristo hano, buri mukristo hano arayitanga amafaranga yo kugira ute? Yo kugushyira, kugurira undi musatsi. No kugura isabune yo kugira ute? Urabyemera ntabyo wemera? Ndabyemera nawe. Ako ntongere gusura. Nagusura. Batabageza hagati batanga amafaranga turi buguhe 20%. Kongera ugasura. Bahamagara. Sawa, wicara. Bahamagara. Oh mana. Mana isi n'ijuru. Abakristo banjye bagiye. Diako. Ndakumva. Bwira abakristo binjire. Bagaruke mu materaniro dukomeze gahunda. Reka mbashake bari bagiye kubera vuba. Oh mana isi n'ijuru. Urakoze, urakoze kubwe kibazo gikomeye udukijije cy'umunuko. Umudayimoni watunukiraga umukuyeho mu izina rya Yesu Kristo. Abakristo bakaba bagarutse mu nzu yawe, bateye ku mitima, bameze neza, bayishimiye kuba mu nzu yawe. Urabatura amafaranga aboneke, ikofi zacu ushiremo mane. Oh haleluya. Shimwa mana la parasa la pakarapo. Nta kikunanira. Oh haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwira mugenzi wawe ngo fasha mugenzi wawe. Mufasha mugenzi wawe. Fasha mugenzi wawe. Fasha mugenzi wawe. Niyo mpamvu rero igikorwa tugiyemo, bwira mugenzi wawe ngo tugiye gufasha umuvandimwe. Tugiye gufasha umuvandimwe. Haleluya. Nkuko Bibiliya ibivuga, gufasha ni igikorwa cyiza muri rusange. Amen. Mbere yo gufasha abandi, duhere ku bakristo bari hafi yawe, bari mu itorero. Haleluya. Ha muvandimwe wacu afite ikibazo gikomeye. Yarwaye indwara bita hyphozizi, ni indwara ifata umuntu abana bakiri bato. Hyphozizi. Iyo ndwara twihuse mutega amatwi. Haleluya. Amen. Iyo ndwara ifata umuntu naba akimeza umusatsi ntiyongere kumera. Ikindi umuvandimwe wacu afite ikibazo cy'umwanda yatunukiraga muri rusange, yanukaga nka wa mudayimoni Imana idukijije. Ndashaka ngo tumutere inkunga, tumugurire isabune, tube twanamugurira n'umusatsi. Umuvandimwe wacu namusaba ko yaza agahagarara imbere mukamubona. Mutwe yahaguruka akaza na diakoni akaza na agaseke. Shyira hano. Uraza kudufasha, hagarara hano. Tugiye gutanga iki? Amaturo. Tugiye kwitanga tugurire umuvandimwe iki? Umusatsi n'iki? N'agasabune. N'isabune yo kumesa. Tugiye kubanza dusenga isengesho rigufi. Mugende abandimo ndasenga. Ayo mafaranga mufite mwe muyashyira he? Wapfukama tugusengere. Mugende ndimo ndamusengera, mwihutisha amaturo. Nimuture vuba. Mana isi n'ijuru, dore nkweretse uyu muvandimwe Mutwe afite indwara idasanzwe, indwara ituma atamera umusatsi, indwara ituma anukira abahisi n'abagenzi, ahageze hose aranuka. Nsabye nize mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Subira kwicara. Bakristo bavandimwe mumeze neza? Bwira mugenzi wawe ngo nibisigaye izabikora. Nibisigaye izabikora. Mbere yuko dusoza amateraniro, ndagira ngo turirimbe akaririmbo ari nako tugira ute dusoza amateraniro. Ndashaka ngo dusoreze ku ndirimbo y'110 mu ndirimbo zo gushimisha ikiremwamuntu. Haleluya, amen. Pasiteri wacu aradukunda cyane. Indirimbo zirimo amafaranga. Bye bye, tuzaba tugaruka. Bye bye bye, batugaruka. Mutwe wo kudataha vipi? Pastor za veni za kidori we. Veni ziki? Urabaza veni ziki? Pastor reason. Amafaranga. Nose wembe si reba hano, reba hano. Iriya ntebe wasuriyemo. Reka mbwire ntuze, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power.